bituwemo n'abanezerewe ntabwo batinya bombe tonike baririmba indirimbo zishimwe ntabwo batinya bombe tonike baririmba indirimbo zishimwe ntabwo batinya bombe tonike baririmba indirimbo zishimye kabisa. Uwo ni Nyandwi avuga ati ntabwo batinya bombe tonike. Rero turimo turamwumva mu ndirimbo yiwe imeze neza cyane. Reka dukomeze tumwumve Nyaboneka kandi mugubwe neza. Komeza Nyandwi, komeza. Ntabwo ati byibuze gerageza usimbukire kuri Uwimana Akaritasi, hanyuma uze kuza kuba wakirika subscribe, uze no kuba wasimbukira kuri Igati official ukandi subscribe. Byose biraza ko byagenda neza cyane gatanu ku kandi. Rero ani Nyandwi avuga ati ibyo muri byose ntago ari nibyo mwisi. Rero ati bene data icyo twifuza niki no kuzabona muririmba ni mu ndirimbo rero nziza cyane. Mureke dukomeze ikiyo gatanu ko kandi. Bese ni ikigo ziki twatanga kwinjira mu ruwo murwa mwiza nta kiguzi na kimwe twatanga Yesu yishyuri yikorogota nta kiguzi na kimwe twatanga Yesu yishyuri yikorogota icyo gihugu si nk'icyo mwisi kuko ibyaho byose bitunganye bene dati icyo nifuza niki kuzabona yo muririmba icyo gihugu si nk'icyo mwisi kuko ibyaho byose bitunganye bene dati icyo nifuza niki Haleluya. Avuga ati icyo nifuza niki nukuza ababonayo muririmba mu ndirimbo yiwe nziza cyane imeze neza. Rero iki iganiro turimo tibaza ese abapaseri cyangwa se avuga butumwa batifuza gushyigikira abagenzi babo mu ndirimbo cyangwa se mu murimo w'Imana, ese hakorwa iki kugira ngo kino kibazo kize igikemuke? Hakorwa iki kugira ngo byibuze mu birebana n'iyobokamana bikomeze kuba byagenda neza cyane kwa usalama? Usanga bamwe bikubira ntibarebe kuri bagenzi babo mu kuzamuka, ugasanga ahubwo bari kudindira, nyamara mu kanya gato bakavuga ati mu intama zimwe titwara zibuze izindi zarazimiye. Ugasanga niba umuririmbyi arimo arazamuka agize gutya bakatangira kuba bamurwanya, bamubwira ati ibyo bintu wapi ntabwo tubikeneye ntitubishaka. Ibyo byose usanga ari ikibazo gikomeye giteje impagarara hano kuri iyi si. Kenshi mu bapaseri nibo bakunda kuzamura iki, ariko ngo nta cyabayeho kuva na kera kitazigera kibaho kugeza n'ubu ngubu, ngo nta gishya munsi y'ijuru. Ayo magambo aranditse niba ari muri Yesaya, niba ari muri Yohana, ibindi ntubimbaze abasoma muzi aho amagambo areti nta gishya munsi y'ijuru. Uko Petero na Yohana bamurwanyije ni nako n'abandi nabo baba bagenda babarwanya. Urumva ko rero nta gishyashya, ariko gusa twagakwiye kurebera hamwe, tugahuriza hamwe umugozi umwe, tugasenyera umugozi umwe twese nk'abari mwivuga butumwa cyangwa se mwiyobokamana, tugasana imitima yababaye, tugasana imitima y'abakomeretse, tugasana abafite gutanya cyangwa se gusenyuka, bose bakongera bakunga umwe, kuko Uwiteka icyo yifuza nuko mwese mwaboneka mu bwami bw'ijuru hatabuzemo n'umwe. Yego pasiteri, dukora iki sasa rero, cyangwa se hakorwa iki kugira ngo icyo kibazo gikemuke? Icyo twakora gukomeza tukayivuga, no gukomeza tukayivuga cyane, nta guhagarara. Ubundi ba Pawulo barayivuze, ba Stefano barayivuze, babatera ikirundo cy'amabuye. Natwe reka tuyivuge, reka tuyivuge. Yego, hanyuma mumera Uwimana mikoro. Iki kibazo wowe, kino kibazo cyugarije isi, tubyakire gute cyangwa se tubigenze gute? Nyine witegereje kwirebana n'ibyo abapasiteri batifuza ko usanga nyine barwanya umurimo w'Imana ku birebana n'abaririmbyi. Hakorwa iki kugira ngo kino kibazo gikemuke, cyangwa se niki kibitera? Hari korasi ivuga ngo komeza urugendo wihagarara, izo ntambara ntizizabura. Dore Yerusalemu ngiriya, wa mwami aje kutujyana. Yesu ubwo yarivugiye ngo umugaragu ntaruta shebuja. Iyo korasi wayituririmbiraho? Komeza urugendo wihagarara, izo ntambara ntizizabura. Yerusalemu ngiriya, wa mwami
wamwamaje kutujyana komeza urugendo wihangane izo ntambara ntizizabura dore Yerusalemu ngiriya wamwamaje kutujyana. Wow. Amen. Ako mwongera murimbo wa gatoya. Komeza urugendo wihangane izo ntambara ntizizabura dore Yerusalemu ngiriya wamwamaje kutujyana. Okay. Amina. Avuga ati komeza urugendo wihagarara. Yesu. Wow. Niyo mpamvu yavuze ngo muzahabwa imbaraga. Amena. Muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bakumamya i Yerusalemu n'i Samariya. Haleluya. Amena. Nuguhamya Imana nyine uko byamera kose. None se ubundi amagambo yadutwari ubundi se maze abatubanjirije barabatwitse baranabateka baranabakeba. Yewe Yesu se ko yagiye kumusara umugaragu we ntaruta shebuja. None se ubundi inzira ijya mu ijuru si yoroshye nyine tugomba gukomera tukihangana. Ubwo rero nta kiriho none kitariho na kera ahubwo ikintu kibura gituma abantu bagamburura mu makuba nta mwuka wera bafite. Mwuka wera ni imbaraga zidushoboza kwihanganira bene ibyo byose kubera yuko Yesu nawe baramurwanije ndetse igihe nako Herode yumvaga ko umwami yavutse yashatse kumwica umwuka wera icyo amaze aburira Mariya na Yosefu nijoro bahungisha umwana bararajya nijoro ryose i Betelehemu. Bahageze baramubura babumuze bica abana bose b'abahungu kugira ngo Yesu agendemo nabwo Imana iramurinda. Rero kuba yarahizwe ari uruhinja ntibyamubujije kuba umwami n'izi saha ategetse isi n'ijuru. Ubwo rero byarakomeje baramubamba ariko ni muzima urya ijambo ry'Imana ntago rijya ritsindwa. Kandi rero Mose nawe baramuhize ntibyamubujije kuyobora Abisiraheli. Rero intambara zihoraho ariko imbaraga z'umwuka wera nizo zishoboza kwihangana. Ariko na Dawidi amaze gusukwaho amavuta yahuye n'urugamba rumeze gutyo. Aragenda arahunga ava iwabo arahunga ajya gutegereza isezerano ry'Imana. Sawuli ishyari ryahozeho na kera ariko naratanga ishyari ry'Imana byarantunguye kuko ngiye buriya nakijijwe numva nta mubakora ukora ibyaha cyangwa yange mwene se ariko nasanze Satani hose ahinjira kuko namenye yuko arwanya umurimo w'Imana. Ariko Imana ikagenda iduha imbaraga ikagenda idushoboza. Ubundi itabaza ryawe niba ryakaninde ngwari twikiriza inonga niba umwuka w'Imana ni muri wowe agurumana muri wowe nupfundikira ntibizagukundira. Impamvu wabipfundikiye nuko umwuka yagiye ariko umwuka wera ari muri wowe se byagukundira. Yeremiya ngo yarabivugaga agakumva arorohewe akoroherwa no gukubitwa ibikono kugira ngo areke kuvuga Imana. Rero nge nshingiye ahantu imvanye mvuye mu rupfu mvuye mu manuka ubu nari mfite utwinyo twiza cyane none ubu ngubu ni ibintu by'ibihingikirane byarashingutse. Byagenze gute kugira ngo abibihingikirane? Nari ndi mu murimo w'Imana. Wari mu murimo w'Imana. Hanyuma bukeye njya kwa muganga nkora impanuka mu muhanda wahitwa Rugobagoba na moto imanura mu gisimu kirekire mbanzamo umutwe umunwa wose n'amenyo bigwamo imbere. Ndangije ndabyemba nk'ikibaro igikasite cya moto. Yego. Ndabora nzana amashyira abantu barambika ngo napfuye si kuvuga byahise birangira no kurya bihita birangira. Inzara yonyine yari igiye kunyica mbere y'impanuka. Yesu we. Barambika ariko murumuna wanjye niwe wari undiho kwa muganga. Ni wari ukuriho. Niwe wandwajije niwe wanyeguraga niwe kugira ngo ikiyiko cy'agakoma kazagere mu nda. Byari urugamba rukomeye. Ubwo muganga Imana aramukoresheje hashize iminsi 2 bashaka kushyira sonde mu zuru kubera ko inzara yari igiye kunyica no kubeko kwaravunitse kwaracitse igufa ryaracitse. Imana ikoresha abaganga bararyunga akaye kaboko kazamure turebe. Dore karanagurana. Dore ukuntu kameze. Umuntu akarebye yabona kagahagaze neza. Oya ntabwo. Cyangwa n'ibya byuma by'abazungu bigaragaza ko akaboko kameze neza. Uwiteka hari ibintu yakoze. Hari ibintu yakoze. Yego. Icyo gihe rero naguye muri icyo gisimu hanyuma kurya no kuvuga birarangira. Mu mutima nkabwira Imana ngo Mana kuki mbaye gutya hari
abantu bavuga ngo hari ibintu Imana itakwemera. Nabonye nta bintu Imana itakwemera. Shingiye imbaraga nari ndimo n'uryo navugaga Imana. Numvaga impemukiye nawe Imana kumemukiye koko kandi ntacyo naguhemukiye. Ariko Imana irambwira ngo mwana wanjye iyo ahubwo utaba mu mbaraga zanjye uba warangije kurangira. Satani n'ingabo ze bari baje ariko dore muhaye ibitambo mu mwanya wawe. Humuranje gukora ibyo abaganga batazakora. Humura ndi kumwe nawe sinagutaye kandi uzankorera. Humura uzamvugira. Igihe cyo kuvuga kirageze. Imana yagaruye uyu munwa muganga akawuhaganyura aho wari wahagamye akawugarura inyuma. Yanabikoze nta kinya yangaye byambabaje cyane. Aya menyo yashingutse aho yarateye bayambika ibyuma kuyasubizayo biranga. Kuvuga nabwo biranga. Bayakatisha ponseze. Nabwo simvuga neza uko bikwiriye. Mba numva agenda neza. Aya masi yavuyemo yose. Nayo naguze. Nayo waguze burya? Narebaga nkagira ngo nayawe. Nabwiye Imana ngo niba ushaka ko nongera kukuvugira nkingira urugi rw'umunwa rwose. Nayo arahenda urumva naciye inzira y'ikizigo. Kandi yabinci intege byo gusohora izi ndirimbo. Kandi wumva ukuntu Satani yabirwaniye. Uwo munsi nakoze impanuka nari mfitanye gahunda n'umudije. Yo gusohora indirimbo. Mfite umuhungu mu musitare. W'imfura yanjye ariko ntago iby'abarokore bimufataho cyane. Kubera iki se? Yesu nashaka azamuha agakiza nyine. Arabura iki se? Yesu ni utanga agakiza. Yesu ni utanga agakiza. Arambwira ati mama wowe wisohora indirimbo na audio ntaho byazakugeza. Wowe shaka Element niwe ucyamamare kiri mu Rwanda. Atari Element arahenda. Numvise bihenda usego no kukwitaba abanza bitashoboka wowe rwose. Ni nakereka ngende uko imbaraga zanjye zingana nkuko Imana yabwiye Gideon. Nuwe Element nyine. Nereme. Aya mafaranga sinayibonera ngo audio ngo ni 200 gusa. Urangije ati ndashaka ofishe uko byagenda kose. Nireka Imana ngende uko imbaraga zanjye zingana ngende aha 30. Ni nabyo nibigera nzashima. No aba bakomeye banuza bariya bakigenza ngo ni Juno. Juno rwose udashyizeho comment hano wawe ushaba ari igihombo. Ariko nasenze Imana ndavuga ngo Mana abasitari bo mu Rwanda ni benshi bateye imbere. Niba ari ikintu nabonye gihenda ku isi unanabimenye ni indirimbo. Umuziki mbese umuziki urahenda. Ikintu cyitwa umuziki nasanze gihenda kurenza umuceri. Cyane rwose. Gihenda kurenza imodoka, kirahenda kurenza inzu ya kadasitire y'agacura. N'ibintu bihenda nanjiyemo ngira ngo biroroshye. Ngezemo hagati numva birakaze. Noneho rero bakambwira bati uriya mugabo nkumva none ati ese muri gospel ko mbabona baririmba harimo nabo twaririmbanye ku midugudu. Harimo umuhungu twigeze twaririmbana wakimisagara muri gospel. Ndamureba nkamumenya. Yitwa nde? Ntago mwibuka izina ariko isura yizi murebye itumubona. Namenze ngo Mana yo mwijuru. Wenda ngize uwo mamagara ne yanyita. Ni Papi Clever se? N'umuhungu wabaga Kimisagara. Yego. Ahantu ku mudugudu bahita Katabana. Noneho ubwo ndavuga ni rero ngize uwo mamagara ne yanyita abashingiye ukuntu mengaragara. Sibyo no kuba ntazwi no kuba nyecuye byose. Ariko Mana yo mwijuru uzamubyibura umusitari wo muri gospel wo mu by'Imana. Anshyigiki ngende nanjye ndirimbe muri gospel. Kuko ibyo njyanamo ndabifite. Mfite indirimbo nyinshi ntazi umubare buri munsi nk'uko isumo ry'amazi risuma. Mfite indirimbo kandi z'amoko yose menshi y'iby'Imana njyana nyinshi zitandukanye. Avuga Mana koko ndinze ngeze iki gihe mbere imvi ntari nasohora nimwe ngo byibura bamenye ko nanjye naba ndi umuhanzi. Nkubura mbese ubushobozi. Ndavuga ngo uzamana undi musitari umwe wo mu by'isi. Ashoborere kugira ngo agire ahantu ageze. Mbese muri make muri njye ndacyafite icyifuzo. Aho ngereye ni heza naho ndashima Imana. Niyo mpamvu mfite n'indirimbo ivuga ngo none ngeza heza. Turirimbiraho gatoya sasa. Igihe cyanjye cyiza cyageze ndi mu butayu. Igihe cyo kwishima cyageze ndi mu mibabaro. Nari narabwiwe ijambo ryiza cyane ko nzakugirira neza kuko wangiriyeho umugisha. Nubwo byari bigoye kubyizera kubera ubutayu ariko ntigibeshya.
none ubu ngeze heza haratambika, none ubu ngeze heza nguwe neza, nubwo shaje neza, bya bindi byarasohoye ibyo nabwiwe n'Imana. Hari ibyiciro namenye, icyiciro cyo kuzahara, kuremba no koroherwa, gukira no kurengwa. Muri ibyo byose uko bingana, hari urwo ndi kutasimbuka, keretse Imana yonyine ishatse kuhakuvana. None ubu ngeze heza haratambika, none ubu ngeze heza nguwe neza, nubwo shaje neza, bya bindi byarasohoye ibyo nabwiwe n'Imana. Haleluya! Reka mbabwire ku rwanjye ruhande ndashima Imana. Ndibuka ntwite inda ya gatatu, ukuntu nagiye gusenga asaba Imana ibyo kurya, nuko ndara ndi gusenga nigaragura. Imana irambwira ngo ntabwo isaha iragera yo kuguha ibiryo. Ndangije ndahaguruka, nari ntwite inda y'amezi 4, ntwite umwana wanjye witwa Deo, njya ku musozi witwa Warebero ndarayo ndi gusenga. Ndawumanukana njya hitwa mu Gihubira aho Yereberenari yayoboraga. Ndasenga ariko nkajya ndira gusa, bakuzura umwuka nkarira, umwuka kanga kanyuzura, nisishaka kuvuga indimi, ndashaka ibiryo. Nuko mwana warangije gusoza, umukozi w'Imana witwa Donatira wari wahagendereye, nuko ngo arandobanira nkura hanze, arambwira ngo umva uko Uwiteka avuganye nanjye, ariko ko twuzura umwuka nkumva simbishaka, kuko umwana yisimbukaritsaga mu nda kubera inzara, nanaburaye naraye ku gasozi, ndi kwibaza n'icyo ndi buteke nintaha. Imana numva irambwiye ngo umva mwana wanjye Yeshuruni, ni amagambo aboneka muri Yesaya 44, umva mwana wanjye Yeshuruni, ngo humura, ngo dore ku mudugudu w'iwanyu bakwitanya akagore, ngo ariko amagambo bakuvuze ngo ndaje ngo nkwereke ko ndi Imana, ngo kandi humura, ngo ntabwo uzongera kubura ibiryo. Iryo jambo guhera uwo munsi Imana mubwira ngo ngeza heza, ntabwo nyibungana agasorori, agakombe kudushyimbo, ntabwo nyikopesha ngo ndeke kwishyura, ntabwo nyiba mu nzu y'icyumba kimwe 2, ntabwo hari naho nageze ndakodesha, narababwiye mu buhamya. Ubu ndashima Imana nahanegamye, dore reba bino birahuri, ndi kubireba birahuri se ntabwo bivuga, bimeze neza cyane. Ndarya nanjye njya guhaha nk'abandi, inyama yo nyishatse ndayibona. Guhera uwo munsi Imana yampaye ibiryo, Imana yaguhaye. niyo mubwira ngo ngeza heza. Dufite igare, dufite na moto n'ingorofani. Umubyara asutse rwose, aragira ati Imana yangejeje aheza, dufite igare, dufite na moto. Hanyuma munyemerere nyaboneka dusa n'abagana ku musozo w'ikiganiro cyacu, inze mbatumikire. Hanyuma rero nako barishimye baranezera, bavuga ati dufite igare, dufite na moto. Sinzi muri umuntu yo kuntu avuze ati dufite harya n'ikirajya, nyibutsa n'ingorofani. Noreye n'ingurube, noreye n'inkwavu. Ati noreye n'inkwavu, byose byaraje, urabona kameze neza rwose. N'umwana we nari kwati nanjye ndi kumwenyura. Ahigejeje ikora turayishimiye. Murayishimiye, Imana ihabwe icyubahiro. Munyemerere anze entumikeho gatoya, hanyuma nanjye inze engana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Nyaboneka gerageza usimbukire kuri Uwimana akawitasi, usimbukire kuri iGadi Official, usimbukire kuri Inzira Bugwari, usimbukire kuri Ijambo ry'Imana TV hose, uklike subscribe. Byose biraza kwa byagenda neza cyane gatanu, kandi baramwenyura rwose, nanjye nkumva ni sawa, baramwenyura nanjye nkumva rwose, nanjye nakubita agatwege. Ariko nuko nyine gahunda aziba zimeze, baravuga ati Yesu tukuzamuriye amaboko kandi ni haleluya. Rero niki wasanga kuri Uwimana akawitasi, urasanga indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ndetse n'ibiganiro by'iyobokamana. Uritegereza ko baramwenyura kandi bameze neza cyane gatanu, kandi rero ati Yesu ni yamamare, nakomeze yamamare ngango ko rero tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Niki mwabwira bari baduteze amatwi? Kaduhere ku mukobwa. Mera umukobwa ya mikoro. Urakoze. Icyo nabwira abaduteze amatwi, abateze amatwi Uwimana Caritas, umubyeyi wanjye,
cyambere ndabasuje cyane kandi ndabashimiye ko ufata umwanya wanyu mukatwitaho mugakurikirana ibihangano byacu byo kuramya Imana no kwihimbaza kandi ikindi mbasaba kugira ngo mukomeze kudushyigikira muduhe ubufasha kugira ngo dukomeze guteza imbere umurimo w'Imana. Okay, urakoze cyane, merci beaucoup. Hanyuma wowe turagana ku musozi w'ikiganiro, gira ijambo ubwira abari baduteze yombi. Turabashimira abandi baduteze amatwi banejejwe n'ibihangano byacu cyangwa se ibiganiro byacu twababwiraga. Imana ibaha umugisha, umwanya mwatayeho kugira ngo mututege amatwi mutureba. Imana ibaha umugisha kandi bagure ishyigikira ibyifuzo byanyu. Dufite uburyo bwo kubasengera, Imana ikabasubiza nk'uko natwe yadushubije. Kandi turararikira abantu benshi gukizwa neza bitera umugisha, ariko gukizwa nabi bitera umwaka. Rero niba hari indirimbo ivuga ngo warasubiza agatanga imibereho myiza, ngo hari umugisha uva ku babyeyi, hari umugisha uva ku buranga. Abantu ba misi nyine bagize Imana bakavuka basa neza ngo birabatunze bibahesheje agaciro. Hari n'umugisha uva ku mashuri, aho hose navuga ngo nakwiha zeru, ariko Yesu yampaye agaciro. Umugisha mfite, ibyo mfite byose niba bimpaye, numvise ambwira ko awunyemereye. Ndi kugenda mbona bisohoza. Rero nawe guma utegereza Imana kandi ukizwe neza. Ni se w'imfubyi n'umugabo w'abapfakazi, arenganura abarengana akagirira neza ababuze uko bagenza. Rero Imana ibaha umugisha, n'ubundi amazina ni yayandi no w'Imana Caritas turasezeye, ariko si cyane turasubitse, tuzasubira kuko ibyo Yesu yadukoreye n'ibyinshi twabishyiraho byose kano kanya. Turakomeje, Imana ibaha umugisha cyane. Urakoze cyane. Hanyuma mpera na Pasteur mikoro. Pasteur, watubwiye byinshi, uravuga ati abantu bakomeze bakora umurimo w'Imana nta guhagarara. Hanyuma wowe ni tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, niki wabwira abari baduteze amatwi muri rusange? Icyo nababwira ni uko bakomeza umurimo w'Imana ukamamara ku isi hose, bakamenya ko Imana ikora imirimo, bakamenya ko Imana itanga amafaranga, Imana izahura abantu, waba ari ukennye ikakuzamura ikaguha inzu nziza. Icyo nabwira abantu ni ugusenga, ariko bakihana ibyaha cyane, kugira ngo uyu mugabo dukurikira kugira ngo abiduhe ni ukwihana. Ariko ubutumwa dutanga, Yesu araje. Yesu rero kubera aje, ibyahanuwe bivuga ngo muri iyo minsi bazabikunda bakunze impiya badakunda babo, ababyeyi bazanga abana, abana bazanga ababyeyi. Tugeze rero muri ya minsi yahanuwe Yesu yavuze. Icyo nababwira ni ukwizera cyane, ariko abantu bakihana, bakumva ubutumwa bwiza bukagera ku isi hose. Yesu akaza asanga abantu barihanye. Imana rero ihabwa icyubahiro kandi ikomeze. Urakoze cyane. Uvuga ati Yesu akaza asanga abantu barihanye, asanga abantu nyine bameze neza cyane gatano uku. Kandi Uwiteka rero akomeze nawe akugirire neza. Mu mpere mikoro. Hanyuma wowe dusa n'abagana ku musozi w'ikiganiro cyacu, niki wabwira abari baduteze yombi? Murakoze. Icyo nababwira, turabashimira kudutega amatwi kubw'ibiganiro by'Imana Caritas acisha mu ndirimbo zo guhimbaza Imana, kuramya Imana no mu ijambo ry'Imana, ariko tunabashishikariza kugira ngo bakizwe neza, binjiremo neza, kuko hanze aha ngaha hari ibintu byinshi cyane byakurura umuntu kandi ntibigire n'aho bimugeza. Ariko iyo winjiyemo neza ugakizwa neza, ubona umugisha. Urakoze cyane. Niki ukunda kurya? Ndakurya mu biryo. Byose urabirya? Ibyo wumva nyine, uburyo wumva ukunda kurusha ibindi. Ukunda kurya iki? Yewe ibyo byose ndabirya. Byose urabirya? Okay, ntacyo. Mera Pasteur mikoro. Pasteur, mu mbuto ukunda kurya iki? Imbuto nziza abakiri bakunda kurya ibatabaye, ni pome. Abazungu barabizi. Pome nizo mbuto buriya ngo iyo uriye pome ngo ubwenge burushaho kwiyongera kandi akagenda neza.
yego imbuto ni nziza, imbuto ni kandi nziza Yesu icyo yazishyiriyeho ni ukugira ngo abantu barye imbuto, yego no muri ijuru abantu bazabaho bameze neza barya imbuto. Ubwo muri make ukunda pome. Urakoze cyane. Hanyuma amera Caritas mikoro, wowe n'icyo ukunda kunywa mu byo kunywa? nkunda umutobe. Ukunda umutobe, n'uwo ukunda kunywa w'ibitoki. Urakoze cyane. Umusista mumpere mikoro, mu makureri yose abaho ukunda kwambara umwenda umeze ute? Irihe bara? Nkunda kwambara pinki, orange na blue. Ariko nyine wibuke ko abantu benshi ntabwo tuzi indimi. Nkunda kwambara nakabara ni rose. Ni rose, orange, ubwo n'umuhondo, n'ubururu nibyo ukunda. Okay, murakoze cyane, mwakoze kudukurikirana. Na undi yari Igati Official. Nanjye reka mabwira ati mukomeze nyine mukubwe neza aho muri hose, ibyo uri gukora byose nyine ukore uwunguke, kandi nkubwira ati kwegera Imana nta gihombo, kandi ikwihana neza bizana umugisha, wakiyana nabi bigatera umwakure. Nakubwira ati mubyo urimo byose ujye ubanza Imana nyambere. Reka mabwira ati munyemerere dusubikira ngaha, hanyuma twebwe ikiganiro cyacu ni akagaruka. Murabeho, bye bye. Bye bye.